usaba. Ehe, none se niba wowe nka mabuja utaje ngo unyerekere umwana wawe umwe, njye ndajya kwirirwa mufata. Reba ariko ukuntu nambaye. He, urasetsa. Umva be, wankunze, ntabwo nzi ibintu byo gukunda nimba ari ibyo n'ibiki. Ye baba we, ese wanyumvise? Ibyo ndi kukubwira ntabyo uri kumva. Ntabwo ndi kubyumva, ahubwo genda, njye nitumwa n'abasore. Okay, bakunzi ba Zoronga Empire rero, nk'uko mubizi turakomeje kugenda tugera hirya no hino kugira ngo tubashe kuvumbura impano z'abana bato zibihishemo. Umeze ute, mukobwa mwiza? Meze neza. Aha, ngo bakwita nde? Bamwita Ingabire. Bakwita Ingabire. Ni wowe witwa nde? Njyewe? Eh. Nitwa Ingabire. Kandi bakakwita Ingabire. Kera nari nzi ngo ufite akazina ka AKA. Niko nakubazaga. Ntabwo ngako konyine mfite. Ni ako konyine ufite. Okay, waje hano gukora ibiki? Naje nyine nk'umukinnyi nyine wa comedy. Usanzwe ubikunda cyangwa? Ndabikunda cyane. Ni uwuhe mukinnyi wa comedy uvuga uti: "Uyu nguyu njya mureberaho akambera nk'icyitegererezo"? Nyambo Jessica. Hmm? Nyambo Jessica. Nyambo Jessica akina ibiki? Akina nyine comedy ndi kuri TikTok. Uramukunda cyane. Aha. Ngo tudukine nk'akantu uvuga uti: "Aka yaragakinnye arankoma nanjye numva rwose." Nyine hari ibyo akina bikanshimisha. Nk'akantu yakinye kakagukoma uvuga uti: "Aka kantu rwose nanjye naremeye." Kaba mu ijoro. Nuwuhe mwanya wumva wahabwa mu gukina filime ukavuga uti: "Uyu nguyu bawumpaye rwose nta kwirirwa nshakisha, numva ari ibintu bimbamo"? Nk'iminota? Umwanya, role. Hari ukuntu umuntu akina ari indaya, agakina ari umukobwa w'inshinzi, agakina ari umukecuru, agakina ari umukobwa wirya ku basore, agakina ari umukobwa w'umumaseri batereta ati: "Kimveho kindekure," n'ibiki byose. Ni iyihe role wumva wakina ukavuga uti: "Iyi ngiyi rwose ndimo neza"? Nta kintu nyine, ndi umukobwa wo mu masera atinya abasore. Usanzwe ubatinya, ariko n'ubundi mu buzima busanzwe reka da. Ngaho reka abasore ari hehe? Genda ashaka kuri turiya mukobwa ashaka, genda umutere tumwemeze turebe ko biri buveho. Suppose ko umusore aje kumutera. Bimeze ute, mukobwa? Amakuru yawe? Nakwishimiye. Nyine ndekura. Twagize kumenya. Bakwita nde? Bamwita Ingabire. Witwa neza. Nakwikunda. Wankunze, ntabwo nzi ibintu byo gukunda nimba ari ibyo n'ibiki. Ye baba we, ese wanyumvise? Ibyo ndi kukubwira ntabyo uri kumva. Ntabwo ndi kubyumva, ahubwo genda, njye nitumwa n'abasore. Ese nyuma. Oya. Bazi ndagukunda. Oya, nimba unkunda nyine urankunda, genda. Ese unasubize ngo dukundane, genda. Ntacyo bitwaye nyine, urankatiye. Mwakoze cyane, bakunzi ba Zoronga Empire. Mutwandike muri commentaire: ese uyu muntu azabasha gutuma ibintu bigenda neza? Niba wamukunze twandikire, kanda ku gakumwe, hanyuma dukomeze. Reka dukomeze twakire n'abandi. Mwakoze cyane. Bizo, ni iyihe role? Erega uyu ni bebe. Ni bebe. Eh. Okay. Ati bebe na Bizo si urasi kimwe. Okay. Baby, nihe role wiyumvamo wowe ubwawe wabasha gukina nyine ikubamo batarinze kugupfanya, kuvuga ati: "Bebe, wowe ugomba gukina wenda uri umukozi wo mu rugo," cyangwa ugomba gukina uri ishinzi? Wowe uvuga ko icyo uvuga ati: "Njyewe iyi role nyiyumvamo kuva na kera, nubwo niyumvagamo imana yo gukina comedy, ariko role niyumvagamo niyi niyi." Wowe wiyumvamo iyihe role? Niyumvamo role yo gukina ndi umukozi nukana na mabuja nyine. Wow, ngaho dukinira uruhu tuganama. Suppose ko ndi nyokobuja, ndi imbere yawe ubu nyine, nyine ukina iyo role uri kumbwira nabi. Ngaho. Baby, ko umwana ari kurira ukaba wicaye imbere ya televiziyo, uri gukora iki? Ndi kureba televiziyo. Uri kureba televiziyo, niko kazi waza usaba? Ehe, none se niba wowe nka mabuja utaje ngo unyerekere umwana wawe umwe, njye ndajya kwirirwa mufata. Reba ariko ukuntu nambaye. He, urasetsa. Umva baby, umwana wanjye uba ugomba kumwitaho, utamwitaho ugataha, kuko nicyo waje ugira ngo usaba. He, urasetsa. Abakozi b'ino minsi murananiranye. Umva, Umaze kurya, ntabyo umaze nkora. guhaga, waje uri uruzingo, none uzanye ibuno n'itama. Umva, nushaka Utangiye umbwira kwivugisha ute? gutya. Baby, uyu munsi njyewe nawe harareba uri busohoke mu Ntari wowe, nutarusohokamo ngenda rusohokamo, nta Baby, kintu ujye utwaye. wita ku mwana wanjye cyangwa uzataha. Umwana wawe sinaramubyaye. Umva, umugabo wanjye arateba, araza. Nashakaze, nashakaze. Ndamutinya. None ngaho ni iki wabwira abakunzi ba Zoronge none aha ngaha, mbere yuko tukurekura, kugira ngo abakunzi ba Zoronge baze kutubwira uko bakubonye? Nyine icyo nabwira ni ugukunda ibyo dukora nyine, bakabyumvishamo kandi nyine bakaduha n'ubufasha natwe nyine, bakaduha kumva nyine yuko natwe nyine bakaduha icyizere. Mwakoze cyane. Ihumeka, sinzahungabanywa n'ibihwihwiswa havugwa yuko ejo hanjye atari heza, hashingiwe ku biri kumbaho. Zoronge Empire.